Bakristu bavandimwe, kuzirikana kuri amasomo matagatifu ya none dushatse twahera ku gasongero. Iyo dushingura turavuga ngo uyu muntu yitabye Imana, bivuze ko Imana iba yamuhamagaye. N'ubundi witaba nyine uguhamagaye, bivuze kandi ko uwo munsi utwibutsa ko hari igihe ijwi ry'Imana izahamagara, nubwo umunsi ku munsi tugenda twangira. Icyo gihe iryo jwi ry'Imana rikarusha imbaraga andi majwi yose dushobora kuba twumva, bikaba ngombwa ko twitaba uko byagenda kose, bikaba ngombwa ko dutanga igisubizo ngo karame, kuko tudashobora kutitaba. Nkuko nabivugaga njye ni nyine uwitabye Imana tuvuga ko agiye yisanga kuko yamuhamagaye, ntashobora kutitaba. Iyo saha buri wese irashyika, niyo wapfuka amatwi ute ntushobora kutitaba. Uwo munsi rero niwo ujya ugera, abantu twese tukabimenya tukavuga ngo uyu muntu yayitabye koko, yitabye iyo Mana yamuhamagaye. Bivuze ko navuze ngo duhereye ku gasongero ko kuzirikana kwacu, bivuze ko kugira ngo ibyo bintu bitazaba bibi, ni ngombwa ko duhora twitaba ijwi ryayo buri munsi, buri segonda, tugakurikira Kristu. Kandi amasomo matagatifu ya none yabitweretse ko kumwitaba ibyo byihutirwa, kumukurikira birihutirwa, ndetse uwatanze icyo gisubizo ntakwiye gusubira inyuma. Nk'uko Kristu yabyibutsaga ati umuntu wese watangiye guhinga agasubiza inyuma amaso, uwo nguwo ntakwiye gukorera ingoma y'Imana. Koko niba Kristu abwira tuzi amategeko y'Imana ko iyo turangije kuzirikana ari atatu agana ku Mana tugatangira agana ku bantu, haba harimo kuba ababyeyi. Niba kuri Kristu rero hari wamubwiye kujya gushyingura ababyeyi, kujya gushyingura umubyeyi we, kujya gushyingura se, akamusubiza agira ati reka abapfu bahamba abapfu babo, wowe genda ukore kamere wamamaze ingoma y'Imana, ukorera Imana, ibyo biraremereye. Ni impuruza yihutirwa, buri wese akazirikana ko ubuzima bwa hano ku isi burutwa n'ubuzima buhoraho. Ni nk'aho Kristu yavuze ati zamura imyumvire maze ugende ushakashaka ubwo buzima buhoraho, ubuzima bw'igihe cyose wihera mu buzima bwa hano ku isi. Yesu yubahiriza muntu, akifuza ko tunubahiriza n'abitabye Imana, tubaha icyubahiro gikwiye. Kandi ibyo ngibyo byanagiye no mu mategeko y'Imana nk'uko nabivugaga. Nyamara asubiza uyu aterega reka abapfu bahamba abapfu babo, nawe itaba Imana muri aka kanya kuko uri kumwe nayo. Nikubwira we nkuri
n'ibyo bitazaba bibi. Twiyemeje kwitaba nyagasani n'ibyo bitazaba bibi. Twiyemeje kwitaba nyagasani kandi tukamukurikira nk'uko we ubwe abidusaba no muri amasomo atagatifu ya none. Yesu Kristo azabona umwanya iwacu nidukora nk'abariya bamwakiriye nyine. Munsi y'umusaraba tuzi wari uhahagaze, ni umubyeyi Bikira Mariya wumvira Imana igihe cyose, ukora ugushaka kw'Imana igihe cyose, w'umutima mwiza kandi uciye bugufi. Munsi y'umusaraba tuzi ko hari hahagaze Yohani, nawe ufite uwo mutima uca bugufi kandi w'abatoya. Yesu Kristo koko yaba ku musaraba kimwe no mu ivuka rye yakiriwe n'abaciye bugufi kandi b'umutima mwiza. Yakiriwe mu kiraro cy'amatungo, mu kirugu, kandi no ku musaraba yakirwa n'abo ngabo baciye bugufi kandi b'umutima mwiza. Yesu arabona umwanya iwawe, niba umeze utyo, niba uteye utyo, tubyibuke. Byose birahita, maze dushyira umwanya cyangwa se ibintu byose dukora ku munzani w'ibihoraho, w'ubuzima buhoraho, kuko ubuzima butarangirira hano ku isi. Gukurikira Kristo ni ugutera izo ntambwe tumuzirikana kandi tureba uko yagenje. Niwe rugero rukuru, twiyemeze kumukurikira kandi ibyo birihutirwa ndetse n'iby'akakanya.